Tumenye ibiri mu nyandiko nimero ya gatatu igice cya gatandatu. Itegeko nimero 71 akarongo kaberamye 2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango kuva ku ngingo y'131 kugeza ku ngingo y'156. Nk'uko twabikoze mu bice bibanza, turasoma gusa ibyanditse mu rurimi rw'Ikinyarwanda kandi turahera aho igice cya gatanu cyasorejwe, ni ukuvuga ku ngingo y'130. Dutangirane n'ingingo y'131 yitwa igenzurwa ry'umwishingizi. Itegeko nimero 71 akarongo kaberamye 2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango. Ku bisobanuro by'amagambo akoreshwa muri iri tegeko bishakirwa mu ntangiriro y'igice cya mbere cy'iki kiganiro tumenye ibiri mu nyandiko nimero ya gatatu. Mu ngingo ya kabiri y'itegeko nimero 71 akarongo kaberamye 2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango turimo turasoma. Nk'uko byagenze mu bice bibanza, kuri iki gice naho harasomwa igice kingana n'iminota nka 25 duhagarike, tuzakomereze ku kindi gice bityo kugeza tukirangije. Muri kumwe na Ndimurwayo Jean Bosco, Kigali kuwa 22 Nzeri 2025. Ingingo y'131 igenzurwa ry'umwishingizi. Cya mbere, iyi inama y'ubwishingire ibonye ko imicungire y'umutungo w'umwana ibangamiye inyungu z'uwo mwana, ihita imenyesha umwishingizi mu nyandiko ibyibona ko byakosorwa. Cya kabiri, iyo umwishingizi adakosoye ibyo asabwa, inama y'ubwishingire ihagarika imirimo ye ikamusimbuza undi. Ingingo y'132 gukuraho umwishingizi no gushyiraho umushya. Cya mbere, inama y'ubwishingire ikuraho umwishingizi kubera impamvu zikurikira: a. imyifatire mibi, b. ubushobozi buke cyangwa imicungire mibi y'umutungo w'umwana, c. kuba atacyujuje ibyashingiweho agirwa umwishingizi, d. agaragaweho na kimwe mu biteganywa n'ingingo y'123 y'iri tegeko, e. indi mpamvu ikomeye yagenwa mu bushishozi bw'inama y'ubwishingire. Kabiri, iyo inama y'ubwishingire ikuyeho umwishingizi ihita ishyiraho umusimbura. Guhagarika umwishingizi gushyirwa mu nyandiko y'ubwishingire. Gushyiraho umwishingizi mushya bikorerwa inyandiko nshya y'ubwishingire. Gatatu, iyo umwishingizi yashyizweho n'umubyeyi ukiriho, uwo mubyeyi ni we umuhagarika binyuze mu nzira zakoreshejwe amushyiraho. Kane, umwishingizi utishimiye icyemezo cyamufatiwe ashobora kukiregera urukiko rubifitiye ububasha. Ingingo y'133 kurangira k'ubwishingire bw'umwana n'iseswa ry'inama y'ubwishingire. Cya mbere, ubwishingire burangira iyo: a. umwana agize imyaka y'ubukure cyangwa yemerewe ubukure, b. umwana apfuye, c. umwe mu babyeyi be wari warabuze cyangwa yarazimiye abonetse, d. urukiko rwemeje ko umubyeyi utari uzwi wemeye umwana
ahabwe ububasha bwo gukora inshingano za kibyeyi. Umubyeyi wambuwe ububasha bwa kibyeyi abusubiranye. Cyangwa umwana agizwe umwana n'utaramubyaye. 2. Mu gihe kitarenze amezi 2 ubwishingire bw'umwana burangiye ku mpamvu itari urupfu, umwishingizi aha umwana umutungo we n'inyandiko igaragaza uko yawucunze, kandi akabikorera imbere y'inama y'ubwishingire. 3. Iyo inama y'ubwishingire imaze kugaragariza nyir'ubwite umutungo iraseswa. Ingingo y'134. Kurega umwishingizi. 1. Ikirego cy'uwari wishingiwe ugejeje imyaka y'ubukure cyangwa wemerewe ubukure kireba umwishingizi gifitanye isano n'ubwishingire gishyikirizwa urukiko rubifitiye ububasha. 2. Ikirego kireba umwishingizi gisazwa nyuma y'imyaka 5 ku mutungo wimukanwa na nyuma y'imyaka 30 ku mutungo utimukanwa uhereye ku munsi umwana agejeje imyaka y'ubukure cyangwa yemerewe ubukure. Ingingo y'135. Inkurikizi z'urupfu rw'umwana ku bwishingire. 1. Iyo ubwishingire burangiye kubera urupfu rw'umwana, umwishingizi aha umutungo abazungura b'umwana n'inyandiko igaragaza uko yawucunze, kandi akabikorera imbere y'inama y'ubwishingire. 2. Abazungura b'umwana bafite ububasha bwo kurega umwishingizi nk'ubwo uwari uwishingiwe yari afite. Ingingo y'136. Inkurikizi z'urupfu rw'umwishingizi ku bwishingire. 1. Iyo umwishingizi apfuye mbere y'uko ubwishingire burangira, inshingano z'umwishingizi zikorwa n'inama y'ubwishingire mu gihe hatarashyirwaho undi mwishingizi. 2. Iyo umwishingizi apfuye nyuma y'uko ubwishingire burangira ariko ataragaragariza umwana uko yacunze umutungo, inama y'ubwishingire igaragaza uko umwishingizi yacunze umutungo w'umwana ishingiye ku nyandiko ngaragazamutungo za nyuma zatanzwe n'umwishingizi. Akiciro ka 3. Ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe. Ingingo y'137. Ubwishingire bw'umuntu mukuru. Urukiko rubifitiye ububasha rwemeza ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi. Ingingo y'138. Uburyo umwishingizi w'umuntu mukuru ashyirwaho. Urukiko rwashyikirijwe ikirego gisaba kwemeza ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi, nyuma yo kumva no kwitegereza usabirwa ubwishingizi, kumva abatangabuhamya, inama y'umuryango no gusuzuma inyandiko za muganga zigaragaza ubuzima bwo mu mutwe bw'uwo muntu, rushyiraho umwishingizi. Ingingo y'139. Uwemerewe gusaba ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi. Gusaba ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi byemererwa abantu bakurikira: umwe mu babyeyi iyo abisabira umuntu mukuru ariko utarashyingiwe. Umwe mu bashyingiranywe iyo abisabira uwo bashyingiranywe.
umuntu mukuru iyo abisabira umubyeyi we. D. Undi muntu ubifitemo inyungu. Ingingo y'140. Kwandika urubanza rutegeka ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi n'inkurikizi zarwo. Cya mbere, urubanza rutegeka ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi rwandikwa mu gitabo cy'inyandiko z'ivuka ry'uwahawe umwishingizi. Kabiri, ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe wahawe umwishingizi butangira kugira inkurikizi ku bandi bantu uhereye igihe urubanza rwemeza guhabwa umwishingizi rwabaye ndakuka. Ingingo y'141. Gutesha agaciro ibyakozwe mbere y'urubanza rwemeza ko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi. Bisabwe n'umuntu ubifitemo inyungu, ibikorwa byakozwe mbere y'uko umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe ahabwa umwishingizi bishobora guteshwa agaciro iyo impamvu zateye guhabwa umwishingizi zariho kandi zizwi mu gihe ibyo bikorwa yabikoraga. Ingingo y'142. Ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe washyingiwe n'ubw'ukibana n'ababyeyi be. Ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe bukorwa n'uwo bashyingiranywe cyangwa umubyeyi we iyo akibana nawe uretse igihe urukiko rubigennye ukundi. Muri icyo gihe ntihakenerwa inama y'ubwishingire. Icyakora ubwishingire bw'undi muntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe budateganywa muri iyi ngingo bukorwa n'umwishingizi ugenwa n'urukiko bisabwe n'inama y'umuryango. Ingingo y'141. Gucunga umutungo w'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe. Umwishingizi w'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe acunga umutungo hagamijwe mbere na mbere inyungu z'uwabereye umwishingizi. Ingingo y'144. Kurangira k'ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe. Cya mbere, ubwishingire bw'umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe burangirana n'uko impamvu zatumye bubaho zivuyeho cyangwa apfuye. Kabiri, umwe mu bantu bavugwa mu ngingo y'139 y'iri tegeko atanga ikirego mu rukiko mu buryo bw'inyandiko nsobanurakirego itanzwe n'umuburanyi umwe gisaba ko kubera umwishingizi umuntu mukuru ufite ubumuga bwo mu mutwe bikurwaho. Icyiciro cya gatatu, umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo. Ingingo y'145. Gutagaguza umutungo no gushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo. Cya mbere, gutagaguza umutungo bibaho iyo umuntu mukuru akoresha nabi umutungo ku buryo bugaragara ko ashobora kugeza igihe adashobora gusigarana ibimubeshaho cyangwa kwishyura imyenda. Icya kabiri, iyo umuntu mukuru atagaguza umutungo urukiko rushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo kugira ngo akore ibikorwa byo mu rwego rw'amategeko byerekeranye n'umutungo we. Ingingo y'146. Gutanga ikirego gisaba gushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo n'uwemerewe kugitanga. Cya mbere, gutanga ikirego gisaba gushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo bikorwa mu buryo bw'inyandiko
nsobanurakirego itanzwe n'umuburanyi umwe. 2. Uwemerewe gusaba ko umuntu mukuru utagaguza umutungo ahabwa umujyanama ni umwe muri aba bakurikira: a. Umwe mu babyeyi iyo abisabira umuntu mukuru ariko utarashyingiwe. b. Umwe mu bashyingiranywe iyo abisabira uwo bashyingiranywe. c. Umuntu mukuru iyo abisabira umubyeyi we. d. Undi muntu ubifitemo inyungu. Ingingo y'147. Inshingano z'umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo. Cya mbere, umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo agira uruhare mu bikorwa birimo: a. Kuburana. b. Amasezerano cyangwa ibikorwa by'ubucuruzi agirana n'abandi. c. Gusaba inguzanyo. d. Kwakira umutungo. e. Kwikuraho umutungo. f. Cyangwa gutanga ingwate ku mutungo. Cya kabiri, umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo ntashinzwe gucunga umutungo w'umuntu agira inama. Ingingo y'148. Uburyo bwo gushyiraho umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo. Cya mbere, umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo ashyirwaho n'urukiko rubifitiye ububasha rw'aho utagaguza umutungo aba, bisabwe n'umuntu ubifitemo inyungu nyuma yo kumva uwo bashyingiranywe, abatangabuhamya cyangwa inama y'umuryango. Kabiri, umujyanama ku muntu mukuru utagaguza umutungo ashobora gutoranywa mu babyeyi busabirwa umujyanama, mu bana be, mu bavandimwe cyangwa undi muntu ubifitemo inyungu. Gatatu, iyo umuntu mukuru utagaguza umutungo usabirwa umujyanama ari umwe mu bashyingiranywe, umujyanama we aba uwo bashyingiranywe. Ingingo y'149. Inkurikizi zo gushyirirwaho no kuvanaho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo. Cya mbere, iyo urukiko rumaze gushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo, umuntu mukuru utagaguza umutungo ntashobora gukora ibikorwa biri mu nshingano z'umujyanama atunganiwe n'uwo mujyanama. Icyakora, igikorwa cyakozwe n'umuntu mukuru utagaguza umutungo atunganiwe n'umujyanama ntigiteshwa agaciro iyo kitamwangirije. Kabiri, kuvanaho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo bikorwa n'urukiko rubifitiye ububasha bisabwe n'umuntu ubifitemo inyungu. Umutwe wa 8. Umuryango. Icyiciro cya mbere. Amasano. Ingingo y'150. Isano ishingiye ku buvandimwe. Cya mbere, isano ishingiye ku buvandimwe ituruka ku guhuza amaraso. Kabiri, isano ishingiye ku buvandimwe ishobora kuba itaziguye cyangwa iziguye. Ibitaziguye iyo ihuza ababyeyi n'ababakomokaho, naho iyo iziguye ikaba ihuza abantu bahuje umukurambere ariko bamwe bakaba batarabyaye abandi. Gatatu, isano ishingiye ku buvandimwe itaziguye ntigira aho igarukira uretse iyo amategeko abiteganya ukundi.
kane, iyo birenze urwego rwa karindwi, isano ishingiye ku buvandimwe iziguye ntiba ikiriho. Ingingo y'151. Uburyo bwo kubara isano ishingiye ku buvandimwe. Kugira ngo abantu bamenye urwego rw'isano iziguye ishingiye ku buvandimwe bafitanye, bahera ku bo bashakira isano, bakabara ibisekuru kugeza ku mukurambere bahuriyeho, bakongeraho ibisekuru biciye hagati y'uwo mukurambere n'uwo bashaka kumenyera isano. Ingingo y'152. Isano ishingiye ku ishyingiranwa. Cya mbere, isano ishingiye ku ishyingiranwa ituruka ku ishyingirwa, ishobora kuba itaziguye cyangwa iziguye. Isano ishingiye ku ishyingiranwa ibaho mu bihe bikurikira: a. Isano itaziguye hagati y'umuntu n'abo uwo bashyingiranywe akomokaho, kimwe n'abamukomokaho yabyaye ahandi. b. Isano iziguye hagati y'umuntu n'abafitanye isano iziguye n'uwo bashyingiranywe, cyangwa hagati y'umuntu n'abashyingiranywe n'abo bafitanye isano ishingiye ku ishyingiranwa. Ingingo y'153. Inkurikizi zikomoka ku isano iva ku ishyingiranwa. Isano ishingiye ku ishyingiranwa nta miziririzo cyangwa uburenganzira igira uretse iyo hari amategeko abiteganya. Icyiciro cya kabiri, inama y'umuryango. Ingingo y'154. Inama y'umuryango n'intego yayo. Icya mbere, inama y'umuryango ni urwego rwo mu muryango rushinzwe guteza imbere umuryango, kurengera inyungu z'abawugize no gukemura ibibazo biwuvutsemo. Icya kabiri, iteka rya minisitiri ufite umuryango mu nshingano rigena abagize inama y'umuryango, inshingano, imiterere n'imikorere byayo. Umutwe wa 9. Imicungire y'umutungo. Imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe. Icyiciro cya mbere, uburyo bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe. Akiciro ka mbere, ivangamutungo rusange. Ingingo y'155. Ivangamutungo rusange n'imicungire y'umutungo. Icya mbere, ivangamutungo rusange ni uburyo abashyingiranywe bumvikana bwo gushyira hamwe umutungo wabo wose. Kabiri, gucunga umutungo bijyana n'ububasha bwo kuwucunga, kuwikenuza no kuwikuraho. Gatatu, abashyingiranywe bahisemo ivangamutungo rusange bacungira hamwe umutungo wabo kandi bakagira ububasha bungana bwo kuwukurikirana no kuwuhagararira. Kane, umutungo wanditse kuri umwe mu bashyingiranywe ubarirwa mu mutungo wabo mu buryo bw'ivangamutungo rusange. Umutungo ntushobora kugurishwa, gutangwa cyangwa kuwikuraho abashyingiranywe bombi batabyemeranyijweho. Gatanu, abashyingiranywe bafatanya kwishyura imyenda yafashwe mbere yo gushyingirwa n'iyo bemeranyije gufata nyuma yo gushyingirwa. Bafatanya kandi kubahiriza inshingano umwe yafashe mbere y'ishyingirwa. Ingingo y'156.
iseswa ry'ivangamutungo rusange n'inkurikizi zaryo. Icya mbere, iyo ivangamutungo rusange risheshwe ku mpamvu z'ubutane cyangwa guhindura uburyo bw'imicungire y'umutungo, abari barashyingiranywe bagabana imitungo n'imyenda ku buryo bungana cyangwa ku buryo bwumvikanyweho. Icyakora bisabwe n'umwe mu bashyingiranywe bataramara imyaka 5 babana mu gihe cy'urubanza rw'ubutane, urukiko rushobora gutegeka ko abashyingiranywe batagabana imitungo n'imyenda ku buryo bungana, rumaze gusuzuma impamvu usaba ashingiraho, buri wese agahabwa ibihwanye n'uruhare rwe ku mitungo. Kabiri, iyo ivangamutungo rusange risheshwe kubera urupfu rw'umwe mu bari barashyingiranywe, umutungo ucungwa n'uwapfakaye kugeza igihe izungura rikorewe. Gatatu, iyo ivangamutungo rusange risheshwe ku mpamvu z'ubutane, ibikoresho bidashobora gusangirwa n'ibikoreshwa mu kazi k'umwe mu bashyingiranywe bishyirwa mbere na mbere mu mugabane w'usanzwe abikoresha. Kane, ababerewemo umwenda bafite uburenganzira bwo gusaba kwishyurwa imyenda yafashwe n'abashyingiranywe mbere yo gusesa ivangamutungo rusange. Gatanu, iyo ivangamutungo rusange risheshwe hari ababerewemo umwenda batashoboye kumenya iby'iryo seswa kugira ngo basabe kwishyurwa mbere, bakurikirana abari barashyingiranywe mu ivangamutungo rusange bombi. Gatandatu, urukiko rushobora gutegeka ko agaciro k'ibyangijwe n'umwe mu bashyingiranywe ndetse n'imyenda yafashwe mbere cyangwa nyuma y'ishyingiranwa akaba atarayigaragarije uwo bashyingiranywe bibarirwa mu mugabane we. Ni kuri iyi ngingo y'156 dusoreje igice cya 6 cya tumenye ibiri mu nyandiko nimero 3. Igice cya 7 gitangirana n'akiciro ka 2, ivangamutungo y'umuhahano. Ingingo y'157, ivangamutungo w'umuhahano n'uburyo rikorwa, y'itegeko nimero 71/2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.